Nishimiye ko data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe mu byizima na yavuze byose na kiruti kiko Yesu ankunda nishimiye ko Yesu ankunda arankunda arankunda nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye inshuti y'Imana amahoro y'Imana abane nawe twongeye kubaha ikaze kuri kamera z'impambanyaho TV amahoro y'Imana abane namwe nkuko mubibona rero imbere yacu turi kumwe n'umutumirwa reka dutangire tumuha ikaze yibwire abadukurikiye murakoze nitwa Nyiramugisha Jacqueline ndi umukobwa nsengera kuri ADEPR ya Muguri yego ibirenze iby'Imana iduha n'umugisha yego murakoze cyane Jacky rero twagize umugisha kuba turi kumwe nawe nukuri twabyifuzaga kandi twanabishakaga tuguhaye ikaze rero ku mpamba reka dusenge Imana komeze n'ijambo ry'Imana Mana turagushimiye kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye izina ryawe rihabwa icubahiro dusengeye umuntu wese ugiye kuzumva ijambo ry'Imana binyuze kuko nabuhanga kugira ngo umwami Imana yacu azahabwe umugisha nawe kandi uzamugirire neza mu izina rya Yesu Kristo amen Nishimiye ko data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe mu byizima na yavuze byose na kiruti kiko Yesu ankunda nishimiye ko Yesu ankunda arankunda arankunda nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye kandi iyo nyobye nkamushavuze nareka kunkunda nakwiriye kandi kinsubiza o Yesu ari cyane nukwibuka urukundo rwe nishimiye ko Yesu ankunda arankunda arankunda nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye nishimiye nishimiye ko Yesu ankunda arankunda arankunda nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Mana iduha n'umugisha muri yanganira ijwi ryanjye nasaraye nta majwi y'abanyamasengesho kinzanye hano ni ukugira dusangire ijambo ry'Imana ni ukugira mbabwire icyo Imana yanshize ku mutima tugiye gusomana ijambo ry'Imana iri mu bami ba mbere ibice ni 14 turahera ku murongo wa mbere kadusome mu izina rya Yesu ico gihe Abiya mwene Yerobowamu abwira umugore we ati ndakwinginze haguruka wiyoberanye utamenyekana ko uri mu ka Yerobowamu igishiro niho hari umuhanuzi Ahiya wamvuzeho ko nzaba umwami w'ubu bwoko kandi jyana imitsima 10 n'udutsima n'ikibindi cy'umutsama
umusange nawe azakubwira uko uyu mwana azamera. Nuko muka Yerobowamu abigenza atyo, arahaguruka ajya i Shilo kwa Ahiya. Ariko Ahiya yari atakibona kuko amaso ye yari ahumye, ahumishijwe n'umusaza. Umusaza Uwiteka abwira Ahiya ati, dore muka Yerobowamu aje kukubaza iby'umwana we urwaye. Ndakubwira ibyo uza kumubwira, ndakubwira ibyo uza kumubwira, namara kwinjira aha ariyoberanya yihindura indi mugore. Nuko Ahiya yumva ibirenge bye akinjira mu muryango, aravuga ati, yewe muka Yerobowamu, injira, ni iki gitumye wihindura undi mugore? Umva ngutumweho amagambo akomeye. Genda ubwire Yerobowamu uti, umva uko Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuze ngo, yagukuye muri rubanda irakwegeza ikugira umwami ubwoko bwayo bw'Abisirayeli, ikugabaniriza igihugu igikuye ku nzu ya Dawidi, ariko ntiwayibereye nk'umugaragu wayo Dawidi, witonderaga amategeko yayo akayakurikirana umutima n'umutima wose kugira ngo akore ibishimwa imbere yayo, ahubwo ukora ibyaha kurusha abakubanjirije bose. Uragenda wihimbira izindi mana z'ibishushanyo bibajwe n'ibiyagijwe, urandakaza uranyimura unshira inyuma. Nuko rero nico unshira inyuma, nuko rero nico kizatuma neza inzu ya Yerobowamu ibyago, nkamara muhungu wese kuri Yerobowamu w'intama n'umudendezo mu Bisirayeli, ngaheha pe inzu ya Yerobowamu nk'uko umuntu aheha amabyi akayamaraho. Umuntu wa Yerobowamu wese azagwa mu mudugudu azaribwa n'imbwa, uzagwa ku gasozi azaribwa n'inkongoro, kuko Uwiteka ari bubivuze. Nuko haguruka witahire, icyakora uzaba ugishinga ibirenge ku rembo umwana apfe, Abisirayeli bose bazamuririra bamuhambe. Uwo niwe wa Yerobowamu wenyine uzahambwa mu mva, kuko ari we wenyine wo mu nzu ya Yerobowamu wabonetsweho n'ibyiza bimwe imbere y'Uwiteka Imana ya Isirayeli. Kandi Uwiteka azagurukiriza umwami muri Isirayeli. Imana itugirire neza. Amen. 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 Dusomye ijambo ry'Imana riri mu Bami ba mbere. Nico gihe Yerobowamu Imana yari ihagurukije uburakari bwinshi cyane bitewe n'uko Yerobowamu yahemukiye Uwiteka. Yerobowamu atarahemukira Imana, yabanje gutindana n'Imana, yabanye n'Imana, amenya ukuntu Imana ikora, amenya ukuntu Imana irakara. Bigeze nyuma Imana imuha amasezerano, iramubwira ngo, Yerobowamu, nzakugira umwami mu bwoko bwanjye bw'Abisirayeli. Ariko Yerobowamu bitewe n'iminsi yari arimo cyangwa n'igihe yari arimo, birashoboka kuko yabyumvaga akabishidikanyaho bitewe n'ubuzima yari arimo. Ariko Imana yo nireba nk'uko abantu bareba, nta n'ubwo Imana ikora nk'uko abantu bakora. Imana ni Imana, ivuze irakora kandi igasohoza. Bigeze nyuma ngo Yerobowamu Imana isoza isezerano yamuhaye, iragenda koko imugira umwami w'Abisirayeli.
Israheli ariko amaze kugera mu mugisha w'amasezerano cyangwa amaze gusorezwa amasezerano aragenda yimura Uwiteka yimuka ibindi bigirwamana uko agendanaga n'Imana niyakomeza kugendana nayo niba arakoraga ibintu byose agishije Imana inama niyongera kwigisha inama jambo ryatubwiye ngo yaragiye yimura Uwiteka yimika ibigirwamana amaze kwimika ibigirwamana bitera Imana kurakara bitera Imana ifuye ryinshi bitewe n'amasezerano Yerobowamu yari yarahaye Imana hari igihe Imana ikubwiye ati nzakugirira neza nawe ukayibwira ngo nubikora nanjye nzagukorera ukayibwira ati nubikora nanjye nzaba imbere yawe nubikora nanjye nzakora ibi mu nzu yawe ariko ibintu byose uvana mu kanwa kawe ubwira Imana Imana irabireba kandi ikabyandika ugira amanzu urebe ko kumuhiga uhize niba uzashobora kuhigura Yerobowamu guhiga imihigo byatumye ava mu masezerano kandi anayavamo adahigwa imihigo yahigiye Imana niba arabwiye ngo nza n'ubwo koko nungira umwami nanjye nzagukorera nanjye nzaba mu nzu yawe nzaba imbere yawe kiragiye agiye kwimura Imana kimika ibindi bigirwamana nibyo byatumye bitera Imana kurakara bigeze nyuma Yerobowamu ngo aragenda yimika ibigirwamana muri ibyo bigirwamana yimitse abagore aragenda yimika ubusambanyi yimika ubusinze abantu benshi muri iyi minsi bamaze kwimura Imana mu mitima yabo bimura Imana mu ngo zabo bimika ibitagira umumaro bimura Imana mu ngo zabo bimika ibihinduru za buri munsi bimura Imana mu mitima yabo intekerezo zabo ziba intekerezo zo kujya mu busambanyi gusa bimura Imana mu mitima yabo bimika ubusinzi muri we ariko abijya mu mitima yabo ariko abigeze nyuma ngo Yerobowamu yimuye Uwiteka amaze kwimura Uwiteka Uwiteka nawe bimutera kurakara bimaze kumutera kurakara ngo igihe kigeze Yerobowamu agira ikibazo amaze kugira ikibazo umwana we ararwara ararwara cyane araremba bishatse kuvuga ngo igihe yaba yaragiye mu bapfumu abapfumu abona biranze ajya mu bandi abona biranze ajya kuvuza umwana abona bigeze nyuma Yerobowamu abwira umugore we haramubwira ngo iyoberanye aka kanya uheka umwana wigira undi mugore ugishira hari umuhanuzi witwa Ahiya Mani tugirire neza wisuzume muri uyu mwanya witekerezeho urebe mu ruhande rwawe niba utarimuye Imana akazi Imana yaguhaye urebe koko niba uri kugakiranukamo buzima bwawe bwa buri munsi urebe koko imihigo ahigiye Imana niba warayihigiye warayihiguye urebe koko uko wagendanaga n'Imana niba ariko mukigendana urebe n'ibi minsi itaragutwaye urebe niba utaragiye mu buhenebere bigeze nyuma ngahiya abwira umugore ngo yiyoberanye ariko niyamenya ko umuntu abwiye ngo yiyoberanye mu maso y'Imana iyo Imana ari Imana ireba mu mitima ari Imana ireba ibintu bihishwe ari Imana ibasha kumurika hatagaragara ari Imana ibasha kureba ibiri mu mwijima we yarebye ku byako kanya yita ku nyungu ze niyamenya ko iyo Imana ijya gutuma yiyoberanya ari nayo yatuma amenya ko umugore we yiyoberanije ngo bigeze nyuma ngo umugore koko niko bizagenze ngo aragenda ariyoberanya amaze kwiyoberanya ashyira umwana mu mugongo ngo yigira undi mugore ageze ku muryango ngo ariko Imana yabanje guhahiye amakuru jambo ryatubwiye ngo yari ashaje ageze mu zabukuru ariko nabwo umwuka w'Imana usaza nabwo amaso y'umutima yari ashaje maso y'umutima yarabonaga yari afite iyerekwa nubwo ku maso y'umubiri atabonaga ariko yari acanye ku maso yari afite ijwi rimwongorera yari afite amaso abona ngo bigeze nyuma ngahiya Imana imubwira amagambo iramubwira ngo ndore muka Yerobowamu araje ariyoberanyije yigize undi mugore namara kugera hano umva nkubwira ibyo uramubwira ikimuzanye nabwo aje guhinduka nanubwo aje ngo asabe imbabazi yongere akizwe asubire mu murongo ikimuzanye ni ugushaka amakuru aho kugira ngo ashake nyiri makuru ni ugushaka ibitangaza aho kugira ashake nyiri ibitangaza muri iyi minsi dufite abantu bimitse ubuhanuzi bimitse ibitangaza bari gushaka ibitangaza
ariko nibashaka Imana ariyo nyiri bitangaza. Dufite abantu bihisha mu rusengero bagasenga ariko badahinduka, dufite abantu bari mu rusengero bagasenga ariko bimitse bigirwamana muri bo, tubafite abantu dusengana ariko bafite ibigirwamana banza gusenya ibigirwamana by'ubusambanyi, banza gusenya ibigirwamana byo kutababarira, banza gusenya ibigirwamana by'ishari. Muri iyi minsi abakirisitu benshi cyangwa abantu benshi bashaka ibitangaza, ariko nibashaka ngo nyiri ibitangaza banza bahindure. Imana iha amakuru ahiya, iramubwira ngo mukayerobo wa munamara kugera hano, umubwira aya magambo ngo kuko niko byagenze, ngo mukayerobo wa mageze ku muryango ngahiya aramuhamagara ngo aramubwira ngo yewe mukayerobo wa muwe, wasenga kabiri gatatu ugakora ibyaha, wasenga igihe kinini uri mu itorero cyangwa wihishemo, ariko burya nubwo wihisha amaso y'abantu ariko amaso y'umwuka muragendana, amaso y'Imana ibyo ukorera mu mwijima muragendana. Igihe kizaba kimwe ariko nkuzaniye inkuru nziza cyangwa nkuzaniye itangazo, iki ni igihe cyo kugira ngo wongere uhinduke, wongere ugarukire Imana. Niba hari ibigirwamana utarasenya, wemerera Imana uyu munsi ubisenye, uyibwira ati hari igihe n'abamaze iminsi n'abo nkora akazi ariko memuka, naba koko nsenga ariko nakora umurimo w'Imana nk'uko bikwiriye, naba ndi mu itorero ariko mfite izina ritari iryanye, abantu muri minsi bitwa abakirisitu ariko ibyo bakora bitandukanye n'ayo mazina, warangiza ugaho itangazo cyangwa inama nakugira cyangwa muri uyu mwanya iri jambo nirikomanga umutima wawe, ubwira Imana ati ndakwemereye. Hari ibigirwamana n'imitse, iyi ni iminsi yo kwezwa, iyi ni iminsi yo gushaka mu maso y'Imana, iyi ni iminsi yo kwerezwamo, iyi ni iminsi yo gukiranuka, iyi ni iminsi urije umugenzi, iyi ni iminsi yo kugira ngo Imana yeze umugeni. Niwamenya igihe Imana izavugira n'aka kanya Imana aka kanya Imana yavuga jambo ryarabwiye ngo izagarara ku bicu ngo ndetse n'uzaba ari mu murima iyo Imana icyo gihe azayumva. Abantu dutegereje igihe kimeruka cyangwa igihe cy'Imana, ariko nagira Imana itavuga, nagiye tudapfusha, nagiye tutabura bacu, ahari bariya baragiye, umwanya usigaye ntabwo uzi niba ari uwawe. Uyu mwanya rero waba umwanya wo kwemerera mu Imana ukongera ugahindukira, ngo bigeze nyuma Mukayerobowamu ageze ku muryango ngo aramubwira ati yewe Mukayerobowamu we, ni iki gitumye wiyoberanya utyo kandi Uwiteka Imana yakubonye? Ngumva uko imbwiye, genda ubwire Yerobowamu ngo namukuye muri rubanda mugira umwami w'ubwoko bwanjye, ariko igihe kigeze aranyimura yimika ibigirwamana, ibyo birandakaza. Ni Imana igira imbabazi kandi ni Imana ifuha. Babigeze nyuma aranyimura yimika ibigirwamana, nasohoje amasezerano, ariko muri ayo masezerano niho yagiye aranyimura. Imana yaguhaye akazi, ako kazi aho kugira ngo ukabemo uture cyangwa ushime Imana cyangwa amafaranga cyangwa umushahara ukorera ukoresherezemo Imana neza, icyo uzi ni ukujyana mu busambanyi no mu nzoga ukajya kupfusha ubusa mu bapfumu, ni ukwirirwa urajya kuraguza kandi hari ibyo wabitse muri wowe, hari icyo wamenye, hari amakuru y'Imana uryamanye. Reka nkubwire muri uyu mwanya, iki ni igihe cyo kugira ngo ndore marayika ahagaze ku muryango arakomanze, uyu ni umwanya wo kugira ngo wongere ukingure umutima wawe ubwire Imana ati ndatsinzwe, bwire Imana ati ndatsinzwe, najya kure amaso yawe ariko ndagarutse. Turi mu misa kugira ngo dushake ubwami bw'Imana ndetse no gukiranuka, ibindi byose Imana izabiduha. Imana izi ko ukeneye akazi, Imana izi ko ukeneye kubaho, Imana izi ko ukeneye ubuzima bwiza, ariko muri uyu mwanya banze ubanza banza ushyire ubwami bw'Imana mu mutima wawe, banza uhe Imana umwanya wa mbere muri wowe, wihutisha akazi yaguhaye, wihutisha urugo yaguhaye, banza uhe umwanya Imana. Ngiramubwira ngo agende umubwire ngo ndarabana ba bose
bazagwa ku gasozi bazaribwa nimbwa ngo kandi abandi bazaribwa n'ibisiga byo mu kirere kuko yagomeye Uwiteka ngo kandi ndaje guheha Yerobowamu nk'uko umubyeyi aheha amabyi y'umwana cyangwa aheha amabyi akayamaraho. Reba nawe hari rubanda Imana gukuyemo, hari rubanda mu basambanyi Imana gukuyemo, ariko asa nubwo agukuye muri rubanda y'abasambanyi nubwo uri mu nzu y'Imana itandukanye rufite nirihe itandukano ry'abanyamahanga ufite nirihe. Iyo rubanda wangwa ni hanza ni mu basambanyi kandi nubwo avuyeyo uracyasambana. Banzu rebe ko kiyo rubanda niba warayivuyemo cyangwa niba warayigendanye niba ukiyirimo ubwira Imana ati ndashaka unkure muri rubanda. Yagukuye muri rubanda abanyamatiku, ariko nta wundi uzi gushaka inkuru zidwa n'izitariho ni wowe. Ese wavuye muri rubanda cyangwa uracyariyo? Impamvu yamubwiye ngo nagukuye muri rubanda, ubundi tuva muri rubanda kugira ngo tuzaze turabe umumaro mu nzu y'Imana, noneho kugira ngo turabe umumaro tubaye ibibazo mu murimo w'Imana, dutumye umurimo w'Imana udatera imbere kubera twebwe. Impamvu turasenga niduhinduka, turasenga nidukizwa, turasenga nidukiranuka, turasenga ariko twagira mu banyamahanga tukongera tukaba rubanda. Reba igihe umaze mu gakiza, yaba ari bwo bwa mbere cyangwa yaba ari nabwo uwumvisha n'ijambo ry'Imana, nta muntu utazi Imana, nta n'umuntu utazi ko Yesu ari umwana w'Imana, uretse ababyica babizi. Muri wowe ukungana uko uzi icyaha n'igisa nacyo, uzi ukuntu Imana ikora, uzi n'ibyo yanga, byaba biteye agahinda ugise usenga ariko ukijya mu bapfumu, byaba biteye agahinda waramenye Imana ukibarirwa mu cyiciro cy'abahehesi, byaba biteye agahinda waramenye Imana warasogongeye kuri Kristo ukaba uri mu bantu bakiri ku rugero rwo gukomezwa n'amasezerano aho kugira ngo ukomezwe n'ijambo ry'Imana. Imana iturengere. Ndikubwira wowe kandi nanjye ndikwibwira, ni misa kugira ngo twitekerezeho nubwo bimeze bite. Iyi ni misi y'agahenge, ariko nubwo ari misi y'agahenge umugeni aratashe. Uwo mugeni bashoboka ari njyewe cyangwa ari nawe, aka kanya Imana ikwise izina ikaguhamagara. Uri kubona yaguhamagara nde? Reba umwanya urimo, ureba abawirwana nabo, uraba ugendana nabo, aka kanya Imana ikwise izina yakwita nde? Ese yakwita uwahinduye abandi cyangwa yakwita uwatumye abandi bagwa? Ese yakwita umurokore cyangwa yakwita umuntu uribatizi inzu y'Imana? Yakwita umunyabasengesho cyangwa yakwita umunyabibi? Nubona ko nta zina aka kanya ryiza Imana yakwita, ubwira Imana ati ndashaka umpindurira izina, ndashaka umpindurira izina. Imana iguhindurira izina mu mibereho ya buri munsi, Imana iguhe guhinduka rwose. Imbabazi z'Imana ziracyariho kandi iracyicaye ku ntebe y'imbabazi. Iki ni igihe cyo kongera ugaruke. Ishyamba ry'Imana ryarambwiye ngo hari abahungu babiri bose bari abo ku mugabo umwe, ariko umwe yigira inama ngabwira se ati data, aho ngeze ndakuze wambereza umugabane wanjye ukandeka nkagenda. Woko kose niko byagenze, ngise amaze kumuha umugabane we, umuhungu aragenda afata ibye ngajya kubyayisha ajya kubisambanira, aragenda arasayisha amafaranga cyangwa ubwo butunzi niyo bukoreshereza mu Imana neza, ahubwo aragenda akora mu biteye isoni. Ngo igihe kigeze inzara iratera, inzara imaze gutera muri icyo gihugu yahungiyemo ngo ibaye nyinshi, yibwira ati rero akazi ngiye kuguha nako kundagirira ingurube ukaba umushumba w'ingurube zanjye. Ngariko rijya
gusa nyuma ngaramubwira ngo kandi niwemeye kunywa ku mazi y'ingurube, niwemeye kurya ku biryo by'ingurube byuzigaburira ariko nurye ku biryo byazo cyangwa numwe no ku mazi yazo. Igihe kibaye igihe kinini ngo yitekerezaho yisuzuma mu mutima ngarabe ngo ndavuna cumuye mu maso y'Imana ndetse no mu maso ya Data, nibikwiye ko nakwitwa umwana we. Ariko aka kanya Data afite abaja n'abagaragu bararya kandi barasigaza, ahari uwagenda ngasubirayo nkamusaba imbabazi, ahari yambabarira natanshira mu mwanya w'abana be cyangwa nanshire ku rutonde rwabo yabyaye, ariko akama kakangira umugaragu we. Amen. Bigeza nyuma nk'umuhungu Satana akamubwira ati reka reka uyabaye byose uzukoze ubundi gahunda Imana igushakaho. Ntabwo ishaka abantu bafite kuvuga ngo Imana imbabare narasambanye nararoze nagize ute. Oya, Imana ishaka abantu bafite gahunda yo kubivamo burundu. Imana irashaka abantu bafite gahunda bavuga ngo narakiraniwe koko narasayishije ariko ndagarutse ntabwo nzongera, ndagarutse ngo inume imbaraga zo kunesha ibyaha. Imana irashaka abantu barira bakaririra ubugingo bwabo pana kurira ngo runaka ageze kuri base nziza, runaka afite akazi keza, runaka yubatse etaje, runaka bigatuma urarudasinziriye. Biriya ntabwo byakagombye gutuma urarudasinziriye, wakagombye kurarurarizwa. Ese koko izina ryanjye ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo? Ese koko aka kanya Imana ihamagaye amazina y'abantu bagomba kuyitaba, nanjye nzayitaba igihe maze ndi umuhanuzi? Ese nayitaba igihe maze ndi umukirisitu? Ese nayitaba igihe maze ndi umuririmbyi? Ese nayitaba igihe namaze njya mu manibature? Ese koko nayitaba igihe maze nzamuka imisozi? Imana ihamagaye aka kanya, wakwitaba? Ngo Satana mukinage ngarika igihe kigeze arabaduka ngarabe ngo byose mbyimye amaso mbyimye n'amatwi. Aka kanya witegera amatwi ibintu bigucu intege, aka kanya witegera amatwi ibintu biri byo kuguseka, kuko iyo umuntu amara amaje aje gukorera Imana agira imuca intege, agira ibintu bibi bimuseka, agira imukwena ati se koko wareka inzoga uzongera guhurehe n'abandi bagabo? Ese koko wareka agakungu uzongera guhurehe n'abandi babyeyi? Ese koko urubyiruko wareka ubusambanyi barakwanga? Oya, fatira umwanzuro ibyaha. Numara kubifatira umwanzuro, ufata umwanzuro ubwira Imana ati ndashaka agakiza, ndakanda agakiza gafite umwuka wera, umwuka wera ufite ubwenge, wikwita ku bintu bifite gahunda kugucogoza, wikwita ku bintu bifite gahunda kugusubiza inyuma. Wowe gusa tumbira umugambi Imana igufiteho. Ita ku kimana ishaka kuri wowe ndetse nawe wite ku kimana igushakaho. Ngo bigeze nyuma uwo muhungu ati uko byagenda kose ubuzima bwose naba ndimo fashi ya mbere ngiye kwa Data, subiye mu rugo. Ngo niko byagenze, ngo yasubiye mu rugo akimara kugerayo ngo umubyeyi ijambo ryarambwiye ngo yarahazigaze ku muryango ngakimubona ngo ibineza neza biramusaka yuzura ibyishimo ndetse n'umunezero kuko yarabonye umwana we. Umwana uko yabigambiye ntabwo ariko byagenze, uko arazi bizagenda ntabwo ariko byagenze. Umwana we yarazi ko gahunda ari ukubuca mu muryango, ariko ntagicibwa mu maso y'Imana ku muntu ufite gahunda yo kuva mu byaha. Ngo bigeze nyuma ngise aramuhobera, jambo ryarambwiye ngo aramusoma arishima cyane, ngo abwira abagaragu bati nimumufate mujye kumwogoshesha. Umuntu abaga mu ngurube vuba ngo ntabwo yajya yiyogosheshaga, nta buzima yari afite. Ngo nimujye kumwogoshesha mumukira n'inzara, mumusiga n'amavuta, murebe inka z'ibimasa, muzibage muzirye, mwishime munezerwe kuko umwana wanjye yari yarapfuye none arazutse, yari yarazimiye none arabonetse.
mani turengere bishatse kuvuga iki iyo umuntu avuye mu maso y'Imana cyangwa yavuye ku mana akagenda akagwa akajya gusayisha nakundi n'ukujya mu byaha handa umwuka w'Imana ubutakimuyoboye handa umwuka w'Imana uba waravuye kuri we ijambo ryarambwiye ngo ahantu hari umwuka hatari umwuka wera abantu bigira ibyigenge umuntu udafite umwuka wera avuga naba kumva koze neza umuntu udafite umwuka wera basambana ntihagire ikimucira urubanza ndetse neje kongera gasubirayo ariko afite umwuka wera umukristo wundi nabwo akora icyahagwa mu cyaha kuko icyaha ni ikintu umuntu yagambiriye akabigambi akica neza ko agiye kubikora kandi ijambo ryamwe ngo ubikorera nkana nabwo azababarirwa mani turengere ngo bijyasa nyuma bishatse kuvuga iki iyo umuntu yasayishije aba yavuye ku mana akajya mu matiko akajya mu busambanyi akajya mu guca inzaratsi nabwo aba agitanga icya cumi n'amaturo nabwo aba agishakira abandi byabubaka aberaho gushaka ibyasenya abantu aberaho gushaka ibyaca abandi intege urana we yarasayishije ubwo yari yaravuye mu rugo iri jambo rya titi rivuga ngo igitondo cy'umunezero n'umugoroba w'umubabaro bishatse kuvuga iki uyu mwana iwe babyeyi bagize agahinda muri uwo mugoroba agifata umwanzuro wo kuva mu rugo agenda agiye gusayisha bongera kugira umunezero mu gitondo yagarutsemo agarutse mu rugo Imana iturengere kandi Imana itugirire neza uyu mwanya urashobora kuba wasayishije ukava mu rugo ukava mu nzu y'Imana ukava mu rugo rwa data ukajya gusayisha ukava mu byizerwa ukajya kuri amasezerano ukiyagacira abandi manza uyu ni umwanya wo kugira ngo ugaruke mu rugo data aracyagutegeye ibiganza ngo ariko yari afite mukuru we jambo ryamwe ngo yari ari mu murima ari guhinga ngo yumve ikirori yumve igiterane cyabaye mu rugo ngo arabadukava mu murima araza ngo abaza bagaruka ngo ni iki cyabaye ngo baramubwira ngo murumuna wawe uzi yagarutse hakugira ashimishwa ko murumuna we yagarutse ngo byamuteye kurakara bimutera no kubabara bimutera n'agahinda bishatse kuvuga iki mu murimo w'Imana nubwo uzahura n'ibiguca intege ntibivuze ko utakagombye gukora umurimo w'Imana muri korari nuhuriramo n'intambara aho kugira ngo ugucogore subira inyuma ahubwo wowe ambara imbaraga zo gusenga ndetse kandi bikwinjiza mu mwanya wo gutindana n'Imana kuruta uko wabona bikomeye ukabivamo bishatse kuvuga iki nuhura n'ibiguca intege mu nzira cyangwa muri sosiyete mu bugendana nabo ntibivuze ko ugomba kubivamo oya ahubwo bivuze ko ugomba gukomeza inshuti zihari bagushyigikiye batagushyigikiye ariko ugakomeza ugakora ibishimwa n'Imana Imana iturengere iyi ni misa kugira ngo iguhindure nange impindure ngo bijyasa nyuma ngo mukuru we ngabwira se ati data aho nabaniye nawe niyigeze umana umwana niyigeze umana isekurume y'inama ngo nyibagatuye ryanjye n'inshuti zanjye twishime ngo none uyu wamaze ibyawe ajya kubisambanira ajya gusayisha araje ukoresheje umunsi mukuru ngo isaramubwira ngo biradukwiye ko twishima tukanezerwa mu gihe uzabona mwene so yavuye mu byizerwa ntabwo ukwiye kuvanga ahangwe ndamukize urakwire gufata igihe cyo gusenga ra ni umunyaga ukomeye satani abatunyaze ni umunyaga ukomeye satani abanyaze itorero urakwire gusenga ukaririra baguye ukaborogera bavuye mu murimo w'Imana bakagaruka bakaza mugafatanya umurimo w'Imana bukarushaho kurushaho kwagura ubwami bw'Imana baramubwira ngo biradukwiye ko twishima tukanezerwa mu gihe ubonye abantu bari kuza mu nzu y'Imana urakwiye kwishima kuko Imana ibiri kugabanya umubare w'abarimbuka ibiri kongera umubare w'abanyabugingo namwe ngo biradukwiye ko twakwishima tukarya tukanezerwa murumuna wawe ureba uyu nguyu yari yarapfuye none arazutse yari yarazimiye none arabonetse iyo umuntu avuye ku Mana aba yarangije gupfa mu buryo bw'ubugingo niyo mpamvu ngo yari yarapfuye none arazutse yari yarazimiye none arabonetse iyo umuntu avuye ku Mana apfa mu bugingo yagarutse arongera akazuka mu bugingo niyo mpamvu
Kiyovu abantu kumatizo wera kubatizwa mu mazi menshi iyo kuriye bavuze ngo barakudubitse kuri ubupfuye umaze gupfa mu buryo bw'ibyaha iyo abanya kugukuramo bishatse kuvuga iki urazutse ubayicaremwe gisha muri Yesu Kristo uyu mwanya Imana yongeye kukugira icyaremwe gisha aho uzamenyera ko abereye wabaye icyaremwe gisha ni ahandi uzatunga umutima ufite imbabazi baguhemukire ari kubababarire turi mu minsi yo kugira ngo njye Imana yarambwiye ngo nimbwire abantu bige kubabarira twitoze kubabarira kandi tubikore nk'aho ari itegeko cyangwa ari nk'umuhamagaro kandi tugiye kubabarira abantu badakeneye imbabazi tugiye kubaha niba umuntu yarakwiciye ntabwo bikwiye kugomba kubika izo nzika ngo uzibike kuko Imana ivuze aka kanya icyo cyazatuma utabona ubwami bw'Imana birakwira kuba hari iminyururu ibyatumwe umwuka wera udasaga mu mutima wawe byose ukabikuraho ibyaba impamvu bya gutuma utagera ku Mana ahubwo bikaba impamvu yo gutuma ugera ku mugambi w'Imana niba bakwanga bakunde na Yesu ntibamukunze impamvu bamwanze kwa kugira ngo umunsi utazemerwa uzamenye ko nawe batigeze bamwemera kandi ari umwana w'Imana na n'uyu munsi hari abantu batemera ko ari umwana w'Imana ariko wowe bohora umutima wawe kugira ngo urusheho kuba mu buzima bufite ubuzima nyabuzima ubeho neza mu bugingo ndetse no mu mubiri ubeho mu buzima bufite umutekano tugana ijambo ry'Imana tuzakomeza tujye turaganira ijambo ry'Imana uko umwuka wera ajya dushoboza na wabivuga ngo abimare wavuga iby'Imana bwaca bukira tuzajya turavugaho bikeya nukungurana ibitekerezo cyangwa tukugira neza umugambi Imana igufiteye ni mwiza icyakubera ikimenyetso ko igufiteho umugambi mwiza kuba yemeye ko wumva iri jambo ryayo kuba yemeye kutegera amatwi ijambo rya muri uyu mwanya cyangwa muri uwo mwanya urimo nuko igufiteho umugambi mwiza Imana izi byukeneye izi kukeneye kwishyurira abana menerevari izi ko ibiryo bikenewe izi ko ukeneye kwishyura amadeni amazira bizi kuyakeneye ariko banze ugwiza ubwami bw'Imana banze ushaka ubwami bw'Imana ibindi Imana izabikora kadusenga Imana Mana mu izina rya Yesu uri Imana yera uri Imana ikiranuka uri Imana ifite imbaraga uri Imana ifite ubutware turagushimiye kubw'ijambo ryawe twumvise muri uyu mwanya n'abari twebwe ahubwo izina ryo rihabwa icyubahiro reka abantu bumvise iri jambo ryawe uhindura imitima yabo iri jambo rigira icyo rikora mu mwuka ndetse no mu bugingo hari abafite ubugingo bwaguye bwishwa n'umwuma reka iri jambo ryongere duhembure twongere tugaruke ku gicaniro mu izina rya Yesu rifite imbaraga n'ubutwari ijambo ryawe niriduhindure ijambo ryarambwiye ngo uzoreza umwuka wera kandi ijambo ryawe niryo rizemeza abantu byaha byabo niyo mpamvu tugamage muri uyu mwanya reka aba bakirisitu cyangwa twebwe uduhe kuba mu buzima bwejejwe kugira ngo izina ryo rihabwe icyubahiro tubere umugisha abanyamahanga ndetse natwe tuzibere umugisha kugeza igihe uzabana uzaduhera ubugingo icyane turayisengeye reka uyiteze imbere mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri abazaza hano bose bazaza n'ibihembura ubugingo bw'abatuye isi reka ukomeze wagure umurimo wawe mu mpande enye z'isi kubera kuri Imana ifite imbaraga bana natwe kandi utugire neza urakoze ni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen.